Hari ibiryo byanyu ndya, wenda wahoze ngo mbarira ibiryo. Karya amabyi karindagira. Ibyo byo kujya kuvuga ngo njya guhandura umwana, ntabwo njye naje guhandura. Ariko none nakuzanye ngo ukore iki? Ndaza ndamuhandura kandi uri umugore. Yararushye, ni ukuri kw'Imana. Inkore. Gerageza muze, gerageza utuze, gerageza utuze, gerageza, gerageza. Watuje nk'iyambuki ngaho uri gusinzira. Ah, yakwica simpiraguha nyoko. Amba. Kwa Kavunderi iyo shoka nto bari bayitirura. Nabonye bajyana ariko ntabwo bari bajyana. Bariya nabo rero baratiraga ntibatirure. Ndacashisha igisimama ngo nterekeho zirampungure. Iyo ngirwaye ngo ni nyoko si iri hehera. Nabonye ajyana ngo agiye koga, sinzi iyo agiye. Ari koga ntayigeze se ashushaga amateke. Ntabwo yabikora ngo ni umukire. Ya ah, ntabyo bakizemo. Ihangane none iyo upfa kugatiganda none urabwirirwa. None si umuhoro gwanje narazaga ku musego gwagiye? Sinzi ibyo yakije. Akaba si yagutijije. Ese ubwo muhoro rwaba rwagiye? Nta muhoro rwanjye watijije ma. Ariko sinakwiyamye uzajya uza kundenguruka. Ngo ntinkakurunguruke. Isaza cy'igitindi gusa nkaho ubu nshakaho ikibuno, genda ushake abandi ubibaze. Agamenye mu ngoma y'ugutwi neza neza. Ariko gahinda we, gahinda, gahinda. Umva mwa, simbuka nza kwa Makibiri umubwira kuntiriza. Kangende mbangu. Yiruka. Ushwekure se ubanguke kurazibye neza. Ngo utaramenya ngo ari mu mwanda ngo yiyiteho koko, wabona yambaye ago mahirini, amatwi yarapfumuye aragapfumuka inda yemwe. Ntiyavuga ati Si iki gisaza. Uku niyitaho kano. Igihe cyaherewe nturarangiza gukura se? Noneho ndisigira hano hantu. Sinkiri n'umugabo wawe, ubu ni igisaza. Wagiye none se urabona utari igisaza ubundi? Mm. Ubu kuki iyo uba wakubuye kare bikaba byarangiye? Ah, se ndisigira. Ariko ndakubura ninje mugore mu rugo. Ubu njyewe ariko nandi umugore wo kubyuka nkafata umuntu akura ahangaha arakubise. Si none nakuzaniye iki mbe nyiramama wanje? Uzashaka abagaragu n'abaja barahari, ntabwo njyewe naje gukura. Eh, nigiriza ibyo byo ni ibiki? Urabibona, komeza urebe. Amatwi urapfumuye. Si undisiga uri kunsakuriza biri buvemo, ndi buse neza nk'uko mbishaka. Urakisiga amazira ntacyo ikabwera bwera. Ibyo uzi ni ugutukana gusa, ndaguceka ubwo naherutse kuguceka amagambo warayongeye. Amba gira agatwe gatoya nk'akarinda uruguma da. Ceceka rero ntunsakurize, mbanze nisige usakuze neza. Aha nta nakwicara mu iki kigunda kambigabanye. Ukandi ukubure ku buryo utari buntumurire. Ah, humura muga mama. Byo rero aha wamera nk'uweguye ago maguru. Ah, ni stress wagisaza. Egura gutya. Reka mbanze nisige ukunesha umutwe. Ye ngo singukoreho. Ubundi kare kose wari uri mu biki? None si ubu kugira ngo ko ahandi mparangije ndongera nsubire inyuma. Itonde mpagirire rimwe, mbabarira. Rindira ndangize nigendere, mfite gahunda nyinshi wa musaza we. Eh, sizo minwe uzigize gutema. Gutya nyine urebe. Ndahacumbukurira rimwe wahavuye da, mbona amahoro ubwo. Ndeba isuka nje gushaka utujumba mu gishanga. Ya. Aha. Dore ibyo bijumba nabyo turabimaze ari imishoro. Kangire ubwo uwo mwana nagera aha. Wabyitotobekaga buhoro. Byo mwana uri kumwe. Ariko koko nta ntago ndabamari. Ubu nta n'isoni ugiraga mu maye. Isoni ziki? Muntu w'umukecuru kwigira igitushi gutyo. Umukecuru ni nyina wa nyoko. Je? Nyoko buko abaye igikecuru. Igikecuru nyine cyabyaye igisaza gisa gutya. Nese izo mikungugu zivuze iki? Uze nakubwiye ngo ntiwabimenya. Ababireba bazi icyo bimaze. Ubu nawe uri uwo kwisi. Ubu nawe uri uwo kwitotobeka izo za kashumba turebo zoshe bene inzobe idahana. Kwari ngaho si mu maso ubaye ni kiminaji inkokora ari umukara. Ibyo ntabwo bikureba narabikubwiye ujye umenya ibyawe n'imirima yawe n'amatungo. Ubu hari abantu bakundaga izo micucu. Barabikunda cyane ahubwo. Ariko si koko mama budunyu koko urananiye pe neza neza ndarekuye. Se urajya ngo ubundi ngukorere iki? Suhisu na kingama. Ego mama rero. Muze rero ndagiye. Shaka unaniye. Oh, hano ubaye umuzungu. Ndagiye haransizemo amakarisa atatu mu ndobo uyamesere kandi naburaburira nsange bushashe nta hantu nsange hakubuye. Nzabusase ibintu simbisanga imbere y'umuryango. Nzabusase neza turararana. Urarana nande se wagisaza we tuka. Sha wambabariye. Akareka nkubabara se. Wenda iri joro nkozeho ubutoki gusa. Aka. Ndabyibagiwe burundu. Ntabyo ngiye gukuramo. Ariko ibintu byose ari kwigira. Ese ubu ngiye nahora guca. Have. Ndambiwe ubuganzwa. Ikintu kitanamenya ngo nanjye nagira umubiri nk'ugw'abandi. Sha, kanze nje kureba mudugudu. Anyuze mu iki kirangarira yahomboye. Rimajagutse nzaye igiti kure nzakora iki? Nanone bamfunga. Ko nikintanga kuyifata kizamanyura arico. Niko Gakwaya wamubwiye? Ngo araza se? Mwire mu mwanya wanje. Komera Gakwa. Komera. Njuri no kumvuga nta nubwo nzaba. Nari ngize impungenge ngo ntukibonetse. Nitabiriye. Bangira impapatse bo. Data ngo maye ntibandwanaho ngo baze kundenganura. Reka. Ndari. Ubwo mwese mwakwiweda. Ye. We mwese se mwabonye aho mwicara. Nimwihangane sha. Intebe zose naragurishije ngo ndi kubisuka kwago makinyi. Niko Gakwaya wamubwiye? Ngo araza se? Mwire mu mwanya wanje. Komera Gakwa. Komera. Njuri no kumvuga nta nubwo nzaba. Nari ngize impungenge ngo ntukibonetse. Nitabiriye. Bangira impapatse bo. Data ngo maye ntibandwanaho ngo baze kundenganura. Reka. Ndari. Ubwo mwese mwakwiweda. Ko se mudugudu we katari kuza wamubwiye? Mudugudu. Ariko uko biri kose yampaye isaha. Yesa ndeba izuba. Riregereje. Kubona yari yampaye saa 9. Ndi kubona nanjye ari uburozi riri kubura. Iyo izuba rigeze aha zibaga ziri kubura 15. Kandi aho kugira za dutegereze mukwiye kuza tukamutegereza. Abantu mwese nuko ngwanaho da. Mbabarira wihangane nanjye nihisha ahantu usohoke mu nzu urumva noneho ngenda gerageza ndajya nkurengera. Nta muntu n'uyu n'umwe uri bugukoreho. Nuriya musaza nareba nabi turamusora muri iriya mitungo yose, niturangiza tuyigurishe. Oya, naho se wakoraho undi mugabo unduta wowe uko ubizi? Tuba turimo tugenda tubacenga tubacenga tubacenga. N'ejo bundi yaraje arandagira ngo umugore wanjye ngo ntakigira ngo ndababwira ati erega urwo ni urw'abagabo. Wowe mbabarira usohoke, ningera aho ngaho uhite wijijisha uhite usohoka. Oya, ntugasuzugure abantu, usohoke nyine wumva nta kibazo, ibyo bavuga byose wicecekere. Sawa ndaje. Sawa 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 shu. Shahu narabona umunsi yaraye mu rugora. Ntuburambaza ngo macuho. Beransira mwebwe murakomeye. Ariko kutajaga kubagara uzi ko ari wewe usigaye wenyine mu gishanga. Bene utujumba twawe nabonye baracukaguye, nagize niweho wagiye makosi wagira inzara imeze kuri ayo kurandura imigozi zimaze ukwezi mu butaka. Ayiwe baraziragiye barahiye bagize nk'iki. Baheruka dore baraje. Twifate neza. Si wari. Muraho muraho. Mukomere. Yego muyobozi. Mukomere mabuja. Komera muyobozi. Twabategereje rwose. Komera mabuja. Komere cyane. Mwakire. Ngombwa se ndashaka guca urubanza. Oya. Gatebe ni ngombwa. Reba ko gakomeye utagarama mu nsina. Mu mwanya wa. Reka twicare hano. Oya hava. Kandi ndabahikise. Safuriya si mwayicaraho. Maze no gusaza. Nihenge. Cyo gicucu cyo si cyo iyo cicara hasi. Mureke. Mbagambizi. Urugendo rwiza muyobo. Murakoze murakoze. Eko. Aha, ngo ni mukande. Havu tarindengera kwira izuba. Niho mpamvu ndi kubivuga kandeba nabi. Muraho muraho. Ntago ari ngombwa ko yango nivuge bamwe abashyashya baje hano vuba, murabizi ko ari njye muyobozi wa hano muri bigo. Uyu munsi rero dufite ikibazo kiduteranyirije ahangaha, ndagira ngo dufashanye kugikemura, kuko rimwe na rimwe murabizi ko ubuyobozi buberaho kunga abantu kugira ngo babashe gusohoka mu bibazo kandi amahoro. Burya haza.